ari imiryango itari yari ayo mu karere no kwisi hose agaseke ka kuri 81 na 95 bice 7 aya namakunzi Rwanda no mwanya makuru mu Kinyarwanda mugiye kugezweho na dosi Jeanne Jezera hagarariwe na Alphonse Twahirwa kuri wa gatatu Perezida Paul Kagame arahurira mu kiganiro n'umuyobozi w'abanki y'isi David Malpass aho bibanda ku mbaraga z'ikoranabuhanga mu rugendo rwo kuzahura ubukungu no guhindura ubuzima bw'abatuye isi muri rusange by'umwihariko Perezida Kagame yitezweho kugaragaza umusaruro w'ikoranabuhanga ku bukungu bw'u Rwanda n'imbaraga leta ikomeje gushyira mu kwimakaza gukoresha ikoranabuhanga mu nzego zose ziganisha ku iterambere ry'abaturage n'igihugu muri rusange u Rwanda ruri mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere bikomeje gushaka ibisubizo by'ikoranabuhanga mu kwihutisha iterambere nka bumwe mu buryo bwo guharanira impinduramatwara mu by'ubukungu no kwerekeza mu nzira zo kubaka ubukungu butangiza ibidukikije butajegajega kandi butagira n'umwe busigaza inyuma ishoramari rya leta n'iry'abikorera mu gushaka ibisubizo bishingiye ku ikoranabuhanga rikomeje kugira uruhare mu kugereza vise kubakenye kurusha abandi guhanga imirimo gushyigikira ubucuruzi buto n'ubuciriritse koroshya ubucuruzi n'imitangire ya serivisi kubaka ubudahangarwa ku ngorane zihungabanya ubukungu zunguranye n'ibindi nko mu Rwanda by'umwihariko serivisi zose za leta mu nzego zibanze zisabirwa zikanatangirwa kwikoranabuhanga ikoranabuhanga rikomeje kwimakazwa mu mitangire y'akazi mu rwego rw'umutekano ubuzima ubuhinzi n'ubworozi mu iteganya gihe n'izindi nzego zihuriza kuguhindura imibereho y'umuturage n'icyerekezo cy'igihugu nk'uko bitangazwa na banki y'isi hejuru ya kimwe cya kabiri cy'abatuye mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere kiracyari mu buzima buziri ikoranabuhanga mu gihe ingorane zo gutakaza umutekano w'amakuru n'umutekano muke ushingiye ku ikoranabuhanga bikomeje kwiyongera ku isi yose ibiganiro bigiye kuba mu gihe imibare itangwa na banki y'isi nanone igaragaza ko hari kimwe cya gatatu cy'abageze mu myaka y'ubukure ku isi no kuvuga abarenga miliyari imwe n'igice z'abatuye isi badafite konti muri banki kikaba kizagaruka ku buryo ikoranabuhanga rikomeje gufasha abo baturage koroherwa no kubona serivisi z'imari dukomeje n'andi makuru reka tubabwire ko ministre w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta yatangaje ko ikibazo cy'abanyarwanda bari muri Repubulika ya Kongo batagifite uburenganzira bwo kwitwa impunzi kitigeze kiganirwaho mu ruzinduko Perezida Kagame aherutse kugirira muri iki gihugu tariki 11 z'ukwezi kwa kane nibwo Perezida Paul Kagame yatangiye uruzinduko rw'iminsi 3 muri Kongo Brazzaville mu itsinda ryari muherekeje harimo na ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Dr. Vincent Biruta bivugwa ko muri Repubulika ya Kongo habarirwa abanyarwanda bagera ku 8,000 bategereje kizakorwa nyuma ya hostati y'ubuhunzi ibarangiriyeho muri 2017 barimo abahunze mu gihe 1994 Dr. Biruta yatangarije RFI ko mu biganiro byahuje itsinda ry'u Rwanda n'irya Repubulika ya Kongo kibazo kizi impunzi kitigeze kiganirwaho kubirebana naho u Rwanda ruhagaze kubirebana n'iki kibazo ministre Dr. Biruta yavuze ko hari ingamba zishobora gufasha izi impunzi zikaba zataha mu gihe zibihisemo cyangwa zigahabwa ubwenegihugu zigatura muri Kongo hakurikijwe amategeko abigenga abanyarwanda bakuri hostati y'ubuhunzi nabavuye mu gihugu hagati y'umwaka w'1959 na tariki 31 z'ukwezi kwa 12 mu 1998 mu yandi makuru hari abatuye mu murenge wa Gasangira mu karere ka Gatsibo bavuga ko nubwo bubakiwe muhanda wa kaburimbo bagihendwa no gutega moto kuko nta modoka zitwara abagenzi zihari ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo buvuga ko kuva ikaburimbo yarubatswe n'imodoka bidatinze zizabageraho kwigira yisara komeza n'inkuru irambuye kaburimbo ituruka mu murenge wa Muhura yerekeza mu Wagasange mu karere ka Gatsibo ni igikorwa abahatuye bavuga ko ari iterambere bahawe niitegeka Jean Dodier na Cyubahiro Joseph basanzwe bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu bice bitandukanye byo mu murenge wa Gasange n'indi byegeranye aha ntago hari heza abaga hari ivumbi ryinshi igihe kimura kabari ubunyerere bwinshi bigatuma rero kugenda byaga bitoroshye wenda nko mu minsi yashije umuntu yabaga afite nk'inama ko ku karere imvura yagwa akaba yisubitse urumva rero ngubu arabasha kugenda nubwo umuhanda utari warangira ariko ntabwo yasubika inama
ariko ubwo barimo gukora kaburimbo ubungubu wenda hari aho uca ugasanga bahatunganyije ukabona kugenda. Gisagara Alphonse na mugenzi we batuye hafi y'uyu muhanda bavuga ko nubwo bubakiwe kaburimbo kuba bagitega moto zihenze kuko nta modoka zabageza ku karere cyangwa mu yindi mirenge begeranye ari ikibazo basigaranye. Imodoka irakirewe cyane kubera ko urabona hari ikibazo tubura ukuntu tugenda amamotora ahenze cyane. Urabona ahantu wenda umuntu imodoka yagenda ibihumbi bitatu moto ni nka bitandatu. Umva ni ikibazo. Irakenewe kuko n'ubundi abanyeshuri urabona bajya kwiga imuhura bagenda bahenzwe. Ubundi bwo umuntu bafashe wa ngombwa akaduca menshi ariko ari nk'imodoka isanzwe ya kesi bari makeye. Iseka Nyange Jean Leonari umuyobozi w'akarere ka Tsibo wungirije ufite ubukungu mu nshingano avuga ko nubwo abatuye Gasange baboneye kaburimbo ikirimo gukorwa bisi zajyamo kandi abaturage bacu bakajya babasha gukora ingendo biborohereza. Abakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto abamotari bo muri Gasange bavuga ko igiciro cy'ingendo gikomeza kwiyongera ibi bakabikora bashingiye ku giciro cya esanse nayo yazamutse. Abagenzi bakavuga ko babonye imodoka wenda bagabanyirizwa ku mafaranga bishyuzwa n'abamotari. Kwigira Isa Flash FM. Arakoze cyane kwigira Isa. Reka dukomeze n'andi makuru tubabwire ko ku wa kabiri nk'uko mubimenyereye tubagezaho inkuru yihariye kuri politiki mpuzamahanga. Impuguke mu bukungu zisanga ihungabana ry'ubukungu muri Sri Lanka ryatumye iki gihugu kinanirwa kwishyura amadeni gifite hanze byaratewe n'uko inzego zishinzwe ubukungu zavangiwe n'abanyapolitiki bityo ko ibi bikwiye kubera ibindi bihugu somo. Kuri ubu Sri Lanka yananiwe kwishyura umwenda ifitiye amahanga ungana na miliyari 50 no nimwe z'amadolari ya Amerika. Inkuru irambuye reka tuyibaze Daniel Hakizimana. Imibereho y'abaturage bo muri Sri Lanka kuri ubiri mu kaga kubera ibibazo by'ubukungu iki gihugu gifite byanatumye mu cyumweru gishize banki nkuru y'iki gihugu itangaza ku mugaragaro ko iki gihugu kitagishoboye gukomeza kwishyura imyenda gifitiye amahanga. Ubutegetsi muri Sri Lanka bwavuze ko kunanirwa kwishyura imyenda bubereyemo amahanga byatewe n'uko ubukungu bwashegishwe bikomeye n'ingaruka za COVID-19 aho ubukerarugendo bwashegishwe cyane nyamara ari bwo buhetse ubukungu bw'iki gihugu. Intambara yo muri Ukraine nayo ngiri mu bikomeje gutuma ubukungu bwa Sri Lanka burushaho kunegekara. Icyakora ku rundi ruhande abasesengura iby'ubukungu bo banagaragaza ko ibyemezo bya politiki abategetsi ba Sri Lanka bagiye bafata mu bihe bitandukanye nabyo biri mu byatumye ubukungu bw'iki gihugu buzahara bikomeye. Strato Habyarimana impuguke mu bukungu arabisobanura. Ikintu nabanza kubwira abantu batazi wende igihugu nka Sri Lanka nuko ari igihugu kuva muri za 2019 kiyobowe n'umuperezida ukiyobora nk'aho ari umurimo nk'aho uri murima we perezida minisitiri w'intebe ni mukuru we. Ikintu kikene wabo n'ikintu cyo kudakoresha abantu kubera ubushobozi bwabo bafite bw'ubumenyi. Urumva mu by'ukuri habaye ubuyobozi bubi muri ubwo buyobozi bubi bufata ibyemezo bibi muri uko gufata ibyemezo bibi noneho hazamo n'ingaruka za COVID kubera ko nazo nyine bite n'ubuyobozi butari bushimanye bukomeye cyane butarashinga imizi. Hari nk'icyemezo kikunze kugarukwaho cyane cyane abantu bibaza urabona nk'igihugu nka Sri Lanka gifite serivisi wenda twavuga ko ubukungu bwabyo bushingiye cyane kuri serivisi kurusha uko bushingiye ku buhinzi. Serivisi ni nka 60% by'ubusaruro mbumbe w'igihugu ariko nk'ubuhinzi bugihagaze kuri 28% ukabuzi kutunzwa amafaranga menshi yavana mu kuexportinga icyayi na cinnamon warangiza ukavuga ngo ni ifumbire iraciwe ntago tuzongera gukoresha ifumbire mva ruganda. Urumva icyemezo nk'icyo ngicyo niyo wanagifata wagifata ukagitangira umwanya wo kugira ngo gishyirwe mu bikorwa. Umwenda w'amahanga Sri Lanka isabwa kwishyura ungana na miliyari 51 z'amadolari ya Amerika. Kugeza ubu iki gihugu kivuga ko gikeneye byibura inkunga y'amahanga ingana na miliyari 3 z'amadolari kugira ngo akoreshwe mu gihe cy'amezi atandatu mu gushakisha iby'ibanze nkenerwa birimo imiti n'ibikomoka kuri peteroli bikomeje kuba ingume muri iki gihugu. Mu bice byinshi ubu abaturage ntibabasha kubona umuriro w'amashanyarazi. Ibiciro ku masoko naho bikomeje gutumbagira umunsi ku munsi kubera itakara ry'agaciro k'ifaranga. Amabanki nayo yabaye agenze gakeye mu gutanga inguzanyo kandi n'izikiri gutangwa ziratangwa ku nyungu y'umurengera. Ubutegetsi bwa Sri Lanka burasaba abaturage babwo baba mu bihugu by'amahanga koherereza amafaranga bene wabo bari imbere mu gihugu. Miliyoni 22 z'abaturage ba Sri Lanka hirya no hino mu gihugu bamaze iminsi mu myigaragambyo basaba Perezida uriho Gotabaya Rajapaksa kuva ku butegetsi.
Uyu kuva yabujyaho muri 2019 yakunze gushinjwa gukoresha ikimenyane n'icyene wabo aho yafashe benshi mu bagize umuryango we akabaha imyanya ikomeye muri guverinoma. Kuri ubu Sri Lanka iravuga ko yatangiye ibiganiro n'ikigega cy'imari ku isi ku cyakorwa ku bibazo by'ubukungu irimo muri iki gihe. Abarebera ibintu ahirenge bakagaragaza ko ibibazo by'ubukungu Sri Lanka irimo bikwiye kubera abandi bategetsi b'ibihugu isomo rikomeye nk'uko impuguke mu bukungu Strato Habyarimana abigaragaza. Hari amasomo menshi ntandwe arisomo rimwe. Isomo rya mbere buriya kirazira rwose kuvanga ibintu bya politiki n'ibintu by'ubukungu. Ureka ubundi nka Banki Santarari igafata ibyemezo biri autonome ishobora guhagararaho bitewe n'uko ubukungu buhagaze. Iryo somo ni irya mbere ku bihugu byose, ibihugu byose bigomba kureberaho. Ikindi cya kabiri ntabwo ari byiza kwihutira gukomprima amafaranga. Mu Rwanda abantu batandukanye bakunze kuvuga bati nyaboneka aya madeni cyaka kijyana mu mishinga minini minini kugeza kuzisanga nacyo cyararemerewe n'amadeni. Mwebwe ibivuga n'abo bantu mubisesenguramo urugero rwiza nyine ni Sri Lanka. Sri Lanka mu by'ukuri ntago twavuga ko ari igihugu gikennye, ariko ikosa ryabaye ni kwa kundi bagiye bafata amadeni nyine badakurikiza ngo barebe ubushobozi bwacu bwo kwishyura n'ubuye. Mu Rwanda nakomeje kubivuga igihe ntabwo ari gifata, ntabwo mfata ibyemezo, ntabwo ni abantu bafata ibyemezo ba politiki mu Rwanda. Ariko icyo nzi cyo ni uko mu by'ukuri tugeze ku rwego natwe twagombye gutangira gutekereza ngo amadeni dufata turacyafite ubushobozi bwo kuyacunga no kuyishyura mu buryo budahungabanyije igihugu mu minsi iri imbere. Sri Lanka ni igihugu kiri mu majyepfo ya Aziya, kikaba cyarabonye ubwigenge mu 1948 kibuhawe n'Ubwongereza. Ibibazo by'ubukungu biri muri iki gihugu byaherukaga mu myaka 70 ishize, kuko nk'ubu ibiciro by'ibiribwa muri Werurwe uyu mwaka honyine byazamutseho 30%. Mu yandi makuru, bamwe mu bajyanama b'ubuzima mu murenge wa Musanze baravuga ko nubwo bigisha ababyeyi ko bagira uruhare mu kurinda abana babo kugwingira, ngo bazitirwa nuko ababyeyi batabyumva ahubwo bakigira mu mirimo umwana bakamusigira barumuna be. Ababyeyi bo bagaragaza ko kubyuka bajya gushaka imibereho ari kimwe mu bituma batabona umwanya uhagije wo kwita ku bana. Ni mu gihe Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yo isaba abajyanama b'ubuzima kurushaho kwegera abaturage ndetse n'ababyeyi bakumva ko kwita ku bana babo babarinda kugwingira ari inshingano zabo. Nibyo tugezweho na Umuhoza Honore. Kuko niho umwana atangira kugwingira gisamwa. Abajyanama b'ubuzima ni bamwe mu bari mu nkingi za mwamba mu kwigisha abaturage kugira uruhare rwabo mu kurinda abana babo kugwingira. Gusa bamwe mu bajyanama b'ubuzima bo mu murenge wa Musanze ho mu karere ka Musanze baganiriye n'ibitangazamakuru bya Flash bagaragaza ko bamwe mu babyeyi bababwira ku bijyanye no kurinda igwingira abana babo, gusa bamwe ugasanga bazitirwa no kubyukira mu mirimo kwa buri munsi. Bakwereka ko bakunze abana pe, ariko baburi gihe cyo kwita ku bana ngo babagaburire. Muri make imirimo irabaherana. Imirimo irabaherana. Babanza gukurikirana ibiryo no gushakisha icyatunga abana, ariko kubona igihe cyo kubibaha imbogamizi naho tunahura nazo, barashaka kubyara abana benshi. Kuvuga ngo ngwize umuryango kuruta gushakisha icyatunga abana. Kumva ko niba afite abana batanu, bane, batanu, ngo niho hari umugabo, niho hari umugabo. Bafite ya myumvire ivuga ngo nzapfe nsize izina, ngo ndi mwene, ngo narasize runaka na runaka na runaka. Ababyeyi turabigisha cyane umunsi ku munsi, kandi tukabasobanurira ingaruka z'igwingira ry'abana, kuko baza kubura kenshi ubwenge, bakaba baswa mu ishuri, kandi no mu gikuriro ntibagaragare neza nk'abana barezwe n'ababyeyi bombi. Noneho impamvu batita ku bana cyane nta munsi tutababwira, ni ukwihahata birukanka bashaka amaronko, bashaka gukira byihuse, noneho akiruka ku bintu kwita ku mwana, igihe cyo kwita ku mwana kikaba gitoya hejuru y'icyo kwita ku mwana, kikaba gitoya cyo gukora ibintu, gukurikirana ibintu akaba aricyo kiba kinini. Ku ruhande rwa bamwe mu babyeyi bo bagaragaza ko kubyukira mu mirimo ari byo bibabuza kwita ku bana babo mu buryo bwo kubarinda igwingira. Umuntu yagiye ngo mukira akagomba kugira naba namusigiye nk'undi mwana, nta mwana urera guro yagira ikibazo mbega. Ariko noneho urimba nagiye mu kiraka rero umugani nk'ubu nkanjye ndi umukecuru namusigiwe n'umukobwa wanjye washatse, ubwo nagiye gushakira gwa mugani inda
aho nakubwira ngo naba niriwe mu rugo ngo nda umwana wanjye ngo ndamupfushe gusa ariko noneho niriwe mu rugo fiti cyo kurya ntanje sinane ngo kumugabura busise ndi kumugabura nanje nkaryo ku ruhande rwa ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu yirasaba ababyeyi kumva ko bafite uruhare mu kurinda abana babigwingira ndetse n'abajyanama w'ubuzima bagakomeza kurushaho kwegera aba baturage nk'uko bivugwa na Gatabazi Jean Marie Vianney uyobora iyi ministeri turasaba rero n'ababyeyi ubwabo nabo kumva ko bafite inshingano kuko n'ababyeyi umwana uyu mwaka akagwingira akwiye kuba ajya aboneza urubyaro aho kujya bakomeza byare kabyagatsuka na gatanu ataruhuka atabona ibyo bihagije byo kubahaza nabyo ntacyo byabimaze tugasaba rero kugira ngo nabo ababyeyi nabo bagiremo uruhare ari abagabo n'abagore n'imiryango abajyanama b'ubuzima turashaka kugira ngo bakomeze basange abaturage iwabo mu ngo zabo babereke usibye kurushaho kwigisha ababyeyi uburyo bagira uruhare mu kurinda abana babo kugwingira n'ibigo mbonezamikurire bigenda byubakwa hirya no hino mu gihugu ababyeyi bashishikarizwa kujyanamo abana babo mu gihe bagiye mu mirimo Umuhoza Honore Flash FM mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda Cyubahiro Gasabira Gadi yatwerekeje mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC aho kivuga ko urubyiruko rwinshi mu rukoresha imbuga nkoranyambaga rubana n'uburwayi bwo mu mutwe buterwa n'imikoreshereze mibi yazo mpuguke mu buzima bwo mu mutwe zisanga habaye nta gikozwe urubyiruko ruzahura n'uburwayi bushobora kugera ku kigero gihangayikishije ngo kuko hari ubwo bamwe bahitamo kwiyambura ubuzima iki kigo kivuga ko kigiye kurushaho kwigisha urubyiruko imikoreshereze inoze y'imbuga nkoranyambaga mu rwego rwo kurwanya ingaruka ziterwa nazo Umuvuduko imbuga nkoranyambaga ziriho ku isi hose ukomeje gutuma harababatwa nazo aho nibura buri muntu ku isi ufite telefone igezweho izwi nka smartphone amara nibura amasaha abiri ku mbuga nkoranyambaga nk'uko abashakashatsi bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika babigaragaza urubyiruko by'umwihariko rumara amasaha agera kuri atanu aho byitezwe ko ayo masaha ashobora kuzagera ku icyenda mu bihe biri imbere uko kuzitindaho ngo ni nabyo biva mu rwego rwo mu mutwe ku rubyiruko bitewe n'uburyo ruzikoresha ngo bamwe zizamura kwifuza kwabo kunanirwa kwihanganira ibitekerezo bikomeretsa ndetse no kwiyitirira abo batari bo kugira ngo batagaragara nk'abasigaye mu iterambere nk'uko abatwaganiriye babitubwiye wenda wabona nk'umuntu runaka pozifata umuzi cyangwa nk'umwana mugenzi wanjye ari ahantu wenda runaka cyangwa yagiye nko kuryoshya hirya ubwo wamubona ukumva ko wenda we nimba udafite ubushobozi bwo kujya kuryoshya wamubona ugahita wifuza ibintu byinshi ukifuza ku nta mufuka nta kintu ukifuza wenda nko kugera ku rwego agezeho ariko wowe ntutekereze ko wenda we yakoze kugira ngo nawe abigereho urugero ushobora nko kuba bitewe n'abantu nibura mwakuranye nk'inshuti zawe ukabona nibura yagiye nka Dubai ukaza nko kubona yatwitse ku mastatasi yiwe ukabonaho nk'ifoto ukaba wayibona ukaba wabyifuza kugera kuko nawe wahita ubibona kandi atari muri ubwo buryo wagakwiye guhita ugera wowe impuguke mu buzima bwo mu mutwe zivuga ko uburwayi bwo mu mutwe buterwa n'imbuga nkoranyambaga buterwa n'imisemburo y'ibyishimo harimo iyitwa dopamine ituma umuntu aba imbata yazo aribyo bivamo agahinda gakabije kwiheba no kwigunga biterwa n'uko amaze umwanya munini atazibona cyangwa hari ibyo abonyeho bitamunyuze bwana Felix Banderembaho impuguke mu buzima bwo mu mutwe avuga ko bitewe n'uburyo urubyiruko ruzikoresha ababyeyi leta ndetse n'urubyiruko ubwabo bakwiye kugira icyo bakora kuko hari bamwe biviramo kwiyambura ubuzima uko rero bikomeza kugenda bikura uko ibibazo by'amarangamutima umuntu wabona image ye igenda ihinduka itameze neza yitakariza icyizere yumva nta muntu akeneye kubera ko hafi ubuzima bwe bwose agomba kubumara ari ku mbuga nkoranyambaga urumva rero ko ishobora kuba imwe mu nzira ijyana wa muntu mu kuba yanakwiyahura kubera ko nta bindi bisubizo ari kubona muri sosiyete Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kivuga ko kizi iki kibazo kandi gihangayikishije mu buryo bukomeye gusa nk'uko bitangazwa na Dr. Kayiteshwang Yvonne uyobora ishami rishinzwe ubuzima bwo mu mutwe muri iki kigo ngo bahereye mu bigo by'amashuri bagiye kujya bigisha urubyiruko imikoreshereze inoze y'imbuga nkoranyambaga umuntu wagize depression kubera ko yapostinze sinavuga nti kuki wapostinze ubwo ni ubuzima mu burenganzira bwe ariko wenda n'igituma postinga nacyo twakitaho icyo navuga ni
kuba hafi bagenzi bacu no kugira safe confidence ariko ibyo byose ni ubukangurambaga ni ukwigishwa no kumenya ubuzima bwo mu mutwe ni iki umuntu ntabe yategekwa n'igikoresho ahubwo akagikomanda kandi akagikoresha neza mu mwaka wa 2018 abakoreshaga imbuga nkoranyambaga bari miliyari 3 na miliyoni 1 naho mu mpera za 2019 bari bamaze kwiyongeraho miliyoni 362 ku isi hose mu Rwanda by'umwihariko abantu basaga miliyoni 5 nibo bakoresha imbuga nkoranyambaga biganjemo urubyiruko gusima ibare ishobora kuba yariyongereye kuko ibihe bya COVID-19 byatumye abantu bazikoresha kuruta uko bari basanzwe bazikoresha Cyubahiro Gasabira Gad Flash FM twerekeje mu makuru avugwa mu karere u Rwanda ruherereyemo hamwe na snacks za Didos Amakuru yo mu karere u Rwanda ruherereyemo murayagizweho ku bufatanye na snacks za Didos Didos umva uburyohe nagereranywa Amakuru yo mu karere u Rwanda ruherereye muri Katu yahereye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho abagize inteko ishinga amategeko bemeje ko ibihe bidasanzwe bizwi nka état de siège byongerwa mu ntara za Kivu ya ruguru na Ituri kongera ibi bihe bikozwe ku nshuro ya 22 mu gihe cy'umwaka hafi umwe ibi bihe bidasanzwe bitangajwe ni kubwiganze mu mitwe y'abadepute n'abasenateri ikigo cya leta cyitangaza makuru cyavuze ko ministre w'ubutabera Rose Mutombo yabwiye inteko ishinga amategeko ko kongera ibi bihe bikenewe ngo ingabo za Kongo n'iza Uganda zikomeze ubufatanye mu kugarura amahoro muri utu duce muri ibi bihe bidasanzwe ziriya ntara zitegekwa n'abasirikare kandi zikagendera ku mategeko asa nayo mu bihe by'intambara cyakora imiryango itegamiye kuri leta n'abantu batuye muri utu duce bakomeje kunenga umusaruro wa état de siège mu gihe imitwe y'inyeshyamba ikomeje ibikorwa by'ubugizi bwa nabi muri tuduce cize abantu 85 bishwe n'inyeshyamba mu ntara ya Ituri imodoka ijana zibirengero zindi ziratwikwa ku muhanda mukuru w'intara nkuko Radio Kapi ibivuga abadepute bahagarariye ziriya ntara zombi mu nteko ishinga amategeko y'igihugu banze kwitabira itora ryo kongerera igihe état de siège aba badepute banenga umusaruro w'ibi bihe mu gihe ubwicanyi bw'imitwe yitwaje intwaro bukomeje muri ziriya ntara bahagarariye ku badepute 317 batoye 314 bemeye ko icyo gihe cyongerwa babiri barabyanga umwe arifata naho ku basenateri 89 batoye 81 batoye yego babiri batora oya batandatu barifata uyu mwanzuro w'inteko ishinga amategeko byitezwe ko ushyikirizwa president wa RDC akawemeza nk'itegeko twerekeze muri Uganda tubabwire ko polisi imaze guta muri yombi abantu 350 bakekwaho ibyaha by'ubujura mu duce twa Kampala na Wakiso inzego zishinzwe umutekano zivuga ko iyi mibare idatangaje kandi bagasobanura ko buri mwaka muri Uganda handikwa cyangwa se habarurwa umubare munini w'ibyaha hagati y'ukwezi kwa kane n'ukwa gatandatu isesengura rya raporo y'ibyaha rikorwa na polisi mu myaka 16 ishize ryerekana ko ibyaha by'ubujura no gupfumura inzu byiyongera buri mwaka cyane mu gihembwe cya kabiri cy'umwaka ibi ngo bikomeje gutera urujijo inzego zishinzwe iperereza risesengura kandi ngo rihurirana n'ibirego bigenda byiyongera by'ubujura bwitwikiriye ijoro mu duce twa Natiti mu mujyi wa Kampala ndetse na Nakuwade mu karere ka Wakiso abaturage bo babwiye polisi ko abajura bitwikira ijoro bakoresha intwaro gakondo nk'amashoka amapensi n'ibindi byifashishwa mu kumena amazu ndetse no kwica inzugi aba baturage kandi bongeye ko iyo aba bajura baje bica kamera zicunga umutekano zizwi nka CCTV camera bakiba server zazo mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso ngo badafatwa bamwe muri aba bajura ngo baza bari mu modoka ndetse rimwe na rimwe ngo n'igipolisi kivuga ko cyananiwe gufata plaque z'izo modoka baba bagendamo Amakuru yo mu karere Rwanda ruherereyemo mwagezwagaho ku bufatanye na snacks za Didos. Didos umva uburyohe nagereranywa.
hanze ya Afrika. Reka tubabwire ko perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yavuze ko Uburusiya bwatangiye ibitero bigamije kwigarurira uburasirazuba bw'iki gihugu ahazwi nka Donbas. Iki ingabo z'Uburusiya ziri kumisha ibisasu mu burasirazuba mu duce twa Donetsk na Luhansk ndetse no mu mujyi wa Kharkiv. Moscow ivuga ko ingabo zayo zagabye ibitero birenga ibihumbi 12 hirya no hino muri Ukraine mu ijoro ryose by'umwihariko mu gace k'uburasirazuba ahazwi nka Donbas. Umunyamabanga w'akanama gashinzwe umutekano muri Ukraine Oleski Danilov yavugiye kuri televiziyo ko mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere hafi y'ibirindiro byose muri Donetsk, Luhansk na Kharkiv abateye bagerageje kurenga ku birindiro by'igisirikare cya Ukraine. Umugaba mukuru w'ingabo za Ukraine we yatangaje ko Uburusiya bushaka kwigarurira ibice bya Donetsk na Luhansk no gushyiraho inzira y'ubutaka igera ku gace ka Crimea bigaruriye. Igisirikare cyatangaje kuri Facebook ko intego nyamukuru z'umwanzi ari ugusenya ibirindiro by'ingabo za Ukraine muri Luhansk na Donetsk no kugenzura byuzuye umujyi wa Mariupol. Guverineri wa Luhansk yavuze ko umupolisi yapfuye abandi babiri bagakomereka nyuma yaho bagerageje guta muri yombi umuntu ukekwaho kwitwaza igisasu muri aka gace. Ninahangaha dusoreje amakuru twe twabateguriye. Ngewe yabagezagaho nitwa Dosi Jeanne Gezer yarahagarariwe na France. Twahirwa gahunda za Flash FM zirakomeza kandi zibanogere.